Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, tubagarukaniye icyo bita filime nziza, episode ya 97. Rwose wakwibaza ngo: "Ese noneho iyi filime izanye iki muri iyi episode?" So abakunzi ba filime rero Inzira y'Umusaraba, ndagarutse kuri channel yacu Rwanda Films cyangwa se Films Cinematography, mbahaye ikaze kuri channel yanyu mukunda cyane. You are welcome. Wowe ukigera hano, kanda subscribe, like, share, comment kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Reka turere muri episode rero isohotse none aka kanya ku isaha 10:00 zo mu Rwanda. Inzira y'Umusaraba ni filime nziza mwakunze cyane, tugomeje kurebanaho yose, itambuka kuri Big Family Show kabisa. Iyi ni channel nziza yo mu Rwanda, iri muri channel za mbere zikunzwe inaha. Reka rero tunyarukire muri iyi filime itambutse nonaha muri aka kanya. Ese hari kuvugwamo iki? Noneho karabaye, karabaye, mutabare! Isimbi akaba abonye umwana we nyuma episode zasohotse ubwashize tugaragaraga ati: "Musengere Isimbi azabona umwana we." Noneho Isimbi bigiye hanze, abonye umwana we. Ni ibyishimo byinshi rero ku bakunzi b'Isimbi cyangwa se ku bakunzi b'izi filime Inzira y'Umusaraba. Ni filime nziza cyane iri gutambuka kuri iyi channel Big Family Show. Njye muri kumva ni Rwanda Films cyangwa se channel yacu. Icyo nakubwira ni ugukanda kuri iyo buto ya subscribe y'umukara, ugakanda like, share na comment kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. So rero filime yagaragaye bwashize, muracyari Inzira y'Umusaraba, episode yarasohotse, Rugema avana umugore we kwa kuriya mugabo. Njye ntabwo uriya mugabo ajya ukunda kwibagirwa izina ryanjye gusa. Filime itambutse nonaha, Isimbi rwose mu byishimo byinshi abonye umwana we, ubundi yari agahinda kuri we. Ese Cyusa we duheruka mu gahinda kababaye, byagenze gute noneho? So njyewe murabizi ko mbakunda cyane. Filime igisohoka mbaye nyibakorera inkuru cyangwa se ikiganiro cyangwa se comment kuri filime yacu Inzira y'Umusaraba, episode ya 97, season ya 4. Abantu rero munkunda nanjye mubingaragarize, mumbwira ati: "Akira subscribe umuhungu wacu." Nyandikira comment rero, mbwira ukuntu ibintu bihagaze cyangwa ukuntu ubuzima buhagaze cyangwa ukuntu muri filime zarangira. Iyi ni filime mbona iteye ubwoba cyane hano mu Rwanda. Iyi ni filime mbona itazapfa irangiye. Niyo yarangira hazaza season yayo ya 10 cyangwa ya 11 cyangwa se na season yayo ya 30. Mwebwe murabibona gute? Njye ndabakunda cyane. Iyi filime ni filime mbashishikariza kureba. Abo twahoranye mu kiganiro cya mukanya, ndi kubabwira kuri filime Agahinda k'Imfubyi cyangwa se iya Urwibanga. Ni filime nziza cyane ziri hano mu Rwanda, ziri gukundwa cyane n'Abanyarwanda kenshi na kenshi cyane cyane, kandi ni filime z'urucabana ziri kubikora hano mu Rwanda. Filime nziza cyane washishikariza umwana wawe, umuvandimwe cyangwa se inshuti cyangwa umugabo wawe. We mugabo ukiva mu kazi, ngwino urebere Inzu y'Umusaraba, Urwibanga cyangwa se Agahinda k'Imfubyi. Ni filime nziza cyane. Njye rero tuba tubana, nabasezeranyije ko nzabaha filime nanjye yanjye, haha, ni urucabana. Abantu mumbwira ati: "Ese wowe ufite impano?" Njyewe mfite impano yo gukina filime cyane, ubwo nateye ubwoba. Rero nagira ngo tugane kuri filime yacu Inzira y'Umusaraba, ikaba igiye aha ngaha nonaha rwose. Filime irimo abasitari benshi: Fabiola, bo muzi nka ba Bakinura, Nimba ba Alphonsine, murabazi cyane. Ni abantu b'abasitari bari hanze aha ngaha muzi cyane cyane n'uyu musore. Ni abantu bari hanze aha rwose cyane. Uyu musore narimo mvuga, umusore bateye ubwoba cyane bari hano muri showbiz, abo muzi nka ba Emile, ba Kamarade bakina Urwibanga, bose ngira ngo murabazi. Umugore wakinnye ari Fabiola. Ni abasitari benshi batandukanye bagiye bari muri iyi filime rwose cyane, benshi cyane cyane nkunda kandi namwe mukunda rwose. Ikintu nkusaba rero, njyewe nta nubwo nakongera kukivuga, ahubwo ndavuga ati: mwebwe mu nkunda mubingaragarize, nanjye mbakorere ibiganiro byinshi, mbereke urukundo nk'uko dusanzwe dukorana umunsi ku munsi. Reka nere kubamara umwanya rero, n'ibintu mwamenyereye ko najya mbarira umwanya wanyu, ahubwo mbagira ngo mwiteze imbere nanjye muneze imbere. Reka mbareke mujye mu byanyu, reka duhure muri video zitaha. Ndabakunda, ciao ciao, bye.